Kera habayeho umugabo witwaga Senyoni, akagira umudamu witwa Marigarita. Gusa abo babyeyi bari bafite abana babiri, umwana w'umukobwa yitwaga Nyashya, naho umusore we yitwa Baba. Igihe kimwe ababyeyi babo baza gupfa, basigara ari bonyine, basigara ari imfubyi. Umunsi umwe igihe Nyashya yari ari kumwe na Baba, mu gahinda kenshi yatangiye kumubwira ati: "Baba, njye mfite ubwoba bw'ukuntu tuzabaho mu gihe tudafite ababyeyi cyangwa se indi miryango yazatwitaho." Baba n'amagambo akomeza Nyashya aramubwira ati: "Ntugire ikibazo, nubwo nta babyeyi cyangwa indi miryango dufite, ariko tuzabaho kubw'Imana." Undi munsi Baba ari kumwe na mushiki we Nyashya, ubundi bafata icyemezo aho kugira bazibe rubanda cyangwa bazagiye kubafatira mu mirima y'abandi ngo bibye amateke, bahita bajya kuba mu ishyamba. Uko ari babiri bashakisha ahantu hari urutare umuntu yabamo, ku buryo n'imvura niyo yagwa akajana itapfa kuhagera. Iminsi yaragiye iricuma, Nyashya na Baba bari muri urwo rutare biberamo rwose batuje. Umusaza we akajya ajya kuzana udukware n'utujumba, ndetse akavangamo n'utubeba, twa tubeba twa kizungu, muratuzi, twa tundi bita amafuku, ndetse akazana n'utunyoni. Gusa ataragenda ngo agere mu rugo, hari udusiri bari baziranyweho nk'akaririmbo kamenyekanisha ko uwari wagiye yagarutse. Uko niko byaje kugenda, ageze hafi yo mu rugo, ubundi atangira kukaririmba ati: "Nyashya na Baba nyugururira, mwana wa mama nyugururira, mfite udukwavu n'utwanjye nawe, mfite utujumba n'utwanjye nawe, mfite n'utubeba n'utwanjye nawe, udusigaye turimo tuzatugabane." Mushiki we Nyashya yabaga yumvishe iyo ndirimbo rwose agahita amenya ko ari musaza we Baba ugarutse, atiriwe areba hirya cyangwa yibaze byinshi. Ubundi agahita abwira urutare ati: "Baruka rutare, Baba yinjire." Urutare rukabaruka, ndakurahiye, Baba akinjira. Yabaga yashatse utujumba, udukware hafi aho ngaho, yishe n'utubeba twa kizungu, ubundi na mushiki we akazana agafu k'ubugari bagateka bakarya. Iminsi yaragiye yisunika, ariko Baba abyuka mu gitondo kare cyane akajya guhiga ibyo kurya, ubundi agataha nimugoroba. Yagera mu rugo, yaba ahageze, ubundi agatangira kuririmba ya ndirimbo. Mushiki we yabyumva akumva ko ari musaza we ugarutse, akabwira urutare kubaruka musaza we akinjira, uba wagiye mu ishyamba kumuhigira udukware n'utujumba n'utubeba twa kizungu kugira bajye babona icyo barya. Ubundi na mushiki we aba yashatse agafu k'ubugari, ubundi bagateka bakarya. Kuva ubwo abo babiri bakomeje kubaho muri ubwo buzima, Baba agenda akagaruka nijoro. Gusa nk'uko babivuze, nta byera ngo de. Haje kuza umunsi umwe igipyisi, cya kindi muri karitsiye bitaga rutura, cya kindi rwose iyo cyamiraga umuntu cyaciraga imyenda gusa, cyaje kumviriza ibyo babavuze. Ubundi umunsi umwe kiza imbere ya rwa rutare aho Nyashya na Baba batuye, ubundi gitangira gusubiramo ya ndirimbo, kiri kuyiririmba nk'uko Baba yabigenzaga. Gusa nk'uko mubizi, igisimba nyine aba ari igisimba, cyaje gusubiramo ya ndirimbo, ubundi kiri kuyiririmba. Nyashya abyumvishe yumva rwose ijwi rwose atari irya musaza we, atangira kuvuga ati: "Iri jwi rwose rishobore kuba atari irya musaza wanjye." Icyo gisimba cyakomeje kuririmba kibonye nta muntu ucyitaye, kuko cyari kiri kuririmba aho kugira kiririmbe kigatontoma, kibonye nta muntu uri no kugikingurira kirigendera. Gusa undi munsi cya gisimba cyamenye kuririmba. Nawe ntukamanike amaboko ubonye ibintu byanze, ahubwo ujye ukomeza ugerageze. Cya gisimba cyamenye kuririmba neza neza nka musaza we, ubundi kigaruka kuri rwa rutare gitangira gusubiramo ya ndirimbo. Nyashya akimara kumva iyo ndirimbo, atiriwe atekereza byinshi, ahita akeka ko ari musaza we ugarutse. Ubundi ahita abwira urutare kubaruka, rwa rusimba rwinjira rukanaguje amaso. Nyashya abibonye ubwoba buramutaha, atangira kubwira icyo kisimba ati: "Ye baba we, sogoku, nkukarangira utuyuzi tw'utudegede turakakudegeda mu nda. None se sogoku, nkukarangira utuyuzi tw'imazi?" "Yego mukaka wanjye." Uwo mukobwa Nyashya yaragiye afata ku ngo, ubundi atangira gukaranga za nzuzi, ari nako abwira cya gisimba ati: "Umva rero sogokuru, ururata rukarugwa hanze ni urwawe, naho ururata rukarugwa mu nzu ni urwanjye, ururata rukarugwa mu rutara ni urwa musaza wanjye." Icyo gisimba cyarabyemeye, bigenda uko nguko. Ubundi Nyashya abonye icyo gisimba gihise gisohoka, ahita yegekaho. Icyo gisimba kigenda kibabaye, kivuga ko bakirushije ubwenge. Mu masaha y'umugoroba bumaze kwira, musaza we yaratashye, ubundi Nyashya amubwira ukuntu byamugendekeye n'igisimba cyaje hano. Musaza we akimara kubyumva, ubundi nawe afata umwanzuro wo kuguma aho mu rugo agategereza cya gisimba ko kiraza kugaruka. Ariko yarategereje, iminsi iba myinshi rwose kitagaruka. Ubundi ahita abwira Nyashya ati: "Sha, manza bwari ubwoba bwawe, reka nigendere njye kwihigira." Musaza w'uwo mukobwa yahise agenda. Yaba agiye mu gitondo akagaruka nimugoroba yagiye guhiga, yaba agarutse ageze hamwe no mu rugo, ubundi akaririmba ya ndirimbo. Nyashya yabyumva akabwira urutare kubaruka rugakinguka, musaza we akinjira. Ibintu byaje kugenda neza urebye cya gisimba, kuko cyari kimaze kwibagirana. Gusa umunsi umwe cya gisimba cyarongeye kiragaruka, ubundi kiririmba ya ndirimbo nk'uko cyabigenzaga. Ubundi Nyashya yumvishe iryo jwi agira ngo ni musaza we ugarutse, ubundi ahita abwira urutare kubaruka, cya gisimba gihita kinjira. Noneho Nyashya abonye icyo gisimba kigarutse, ubundi ubwoba buramutaha, ahita avuga ko ibyo birangiye. Ubundi mu buryo bwo kujijisha icyo gisimba arakibwira ati: "None se sogoko, nkukarangire utuyuzi tw'impaza?" Icyo gisimba n'umujinya mwinshi, kuko cyari cyaramusezeranyije ko kizamujya nikigaruka, ubundi gihita kimubwira ati: "Ntatwo ushaka." Gihera ko kiramurya, ubundi bye birangirira aho ngaho. Umusaza wagarutse ageze mu nzu asanga cya gisimba cyariye mushiki we, gisigaza ukuguru ku rusenge. Aka ni agasuzuguro baho. Musaza we yarababaye, byakubitiraho nuko rwose nta muryango ari kubona asigaranye. Mu gitondo cya kare mu rukerera ahita ajya guhiga cya gisimba. Yagiye kugihigira mu ishyamba rya Gishwati, ku bw'amahirwe agisangayo. Gusa atarakica kiramubwira ati: "Umva rero mwana wanjye, n'ubundi ndarebye sanga naho ufite wo guhungira. Ca kano gatoki ukuremo nyogosenge wanyu nariye, ca kino gikumwe ukuremo so wanyu nariye, ca kino kiganza ukuremo mushiki wawe." Uwo musore icyo gisimba ibyo cyagiye kimubwira byose yagiye abikora, ubundi birangira abonye umuryango we n'icyo gisimba ahita akica, atahana ibyishimo birenze. Sinjye wahera hahera umugani wa Nyashya na Baba. Mbere na mbere manza ukore subscribe kuri iyi channel mu gihe ubonye video nziza, kugira n'ikindi gihe uzajya ubona izindi nziza kandi zirushijeho. Murakoze.